ukazaza ku mwanya wa mbere." Samweli yaratunguwe cyane, atungurwa no kumva ayo magambo Eric amugejejeho. Yibaza niba ibintu Eric ari kuvuga ari iby'ukuri cyangwa se Eric yaba ari kumubeshya. Yahise atangira kwibaza niba yakwemera icyo gitekerezo cyangwa niba yaguma mu kuri kwe, kuko yakundaga gusenga Imana kandi akumva yuko inyungu z'igihe gitoya nta kintu zaba zimaze. Samweli yahise asezera kuri Eric, amusezera nta gisubizo amuhaye. Nubwo baganiriye byinshi, ariko baratandukanye. Samweli ataha afite ibitekerezo byinshi mu mutima we, yibaza niba ibyo Eric yamubwiye ari ukuri. Nubwo yageragezaga gukomeza kwiga, Samweli amagambo ya Eric yakomezaga kumuza mu mutwe we, akibaza niba ibintu Eric yamubwiye byaba ari ukuri, niba yabikora cyangwa se yabyihorera.